Kajirango, babwire, inshama chiuzima, banyakwigendera, General Gatsinzi Marcel. Generali Gatsinzi Marcel yavutse mu karere ka Muhima mu Nyarugenge ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere mu 1948. Amashuri abanza yayize muri Sainte Famille. Amashuri yisumbuye ayakomereza muri Saint André mu ishami rya Science na Latin. Yakomeje mu ishuri rikuru rya gisirikare Ecole Supérieure des Sous-Officiers Militaires SM. Guhera mu mwaka w'1971 kugeza 1976 yagiye mu ishuri rya Institut Royal Supérieur de Défense mu Bubiligi. Avuye mu Bubiligi yatangiye imirimo yari yarigiye ya gisirikare guhera mu mwaka w'1977 kugeza mu mwaka w'2002, aho yakoze imirimo itandukanye ya gisirikare ni myinshi. Inshingano yagiye ahabwa ni nyinshi, sinzi ko twazirondora none aha ngaha ngo tuzirangize. Guhera mu mwaka w'2002 kugeza mu mwaka w'2010 yabaye Minisitiri w'Ingabo. Kuva mu mwaka w'2010 kugeza mu mwaka w'2013 yabaye Minisitiri w'Ibiza no gucyura impunzi. Kuva mu kwezi kwa 10 2013 yagiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Generali Gatsinzi Marcel yitabye Imana ku itariki 6 z'ukwezi kwa 3 2023, akaba asize umuryango w'abana 6 n'abuzukuru. Imana imuhire ubugo dashira. Banyakubahwa terane hano nshuti bavandimwe, mbanje kubasuhuza kandi mbabwira ngo mwakoze kuba muri kumwe natwe muri ibi bihe bikomeye. Ubundi uyu mwanya ntabwo nakavuze amagambo arenze 2 gusa, mwarakoze kutuba hafi. Umuryango wa Gatsinzi Marcel urashima kandi unizihiza bamwe mu buzima bwe nk'umubyeyi, umukristu n'ingabo y'igihugu. Yaratabarutse ntiyapfuye. Nk'uko byavuzwe n'uwatugejejeho umwirondoro we by'ubuzima bwe ndetse n'abagiye batanga ubuhamya kuri we, yakunze igihugu cye, aragikorera kandi aritanga mu buryo yarashoboye. Mu buzima bwe yagize byinshi byamushimishije biramunyura, ariko nk'undi muntu wese habuze n'ibibazo cyangwa se ibigeragezo.
nyamara kandi muri ibyo byose byaba ibyiza n'ibitari byo yagiye abyakira umutima utuje ndetse wari urimo no kwiyoroshya navuga ko kwari kurenze yari afite ukwiyoroshya ndetse aho byari aho byabaga ari ngombwa akiyumanganya yarazi kwiyumanganya akarenzaho agafata icyemezo akurikije umutimanama we ibyo mvuga ndabivuga nk'umuntu twabanye kandi niko biri ni gake cyane yashyiraga imbere inyungu ze kenshi wumvaga ashimishijwe ashishikajwe n'inyungu rusange aho kwirebaho ku giti cye cyangwa se ngo ayoborwe n'amarangamutima yari umuntu amarangamutima adatwara rwose kwiyumanganya kwe kwari gukomeye buri gihe yaharaniraga gushyira mu gaciro kujya inama gutega amatwi akavuga make ya ngombwa mu muryango yatugaragarishije urukundo rusesuye ni ukuri pe yatugaragarishije urukundo nk'uko byavuzwe yageze igihe ajya mu kiruhuko cya bukuru cy'izabukuru ariko nk'uko yabivuze mu izina ry'abandi bagenzi be icyo gihe yakomeje guhora yiteguye nk'uko yabivuze acyura igihe mu izina ry'abandi bagenzi be yakomeje guhora yiteguye igihe cyose icyo ari cyo cyose yarabivuze mu ijambo acyura igihe abari bahari muri uwo muhango barabyibuka numva atari ibinyoma cyangwa hari n'aho bisigara mu nyandiko yavuze ko nubwo acyuye igihe ariko azakomeza gutanga umusanzu kugeza atabarutse kuko aha mvuze ku birebana n'uburwayi bwe muri make kugeza umunsi wa nyuma atabarukiyeho Marcel yararwaye arwara indwara abandi bose bambaye umubiri yarwaye indwara ya kanseri arivuza hano baramuvuye ndetse biba ngombwa ko ajya no kwivuza mu mahanga baragerageje ntabwo kuva aho yamenyeye ko yari afite iyo ndwara hatambutse igihe rwose ubwo buvuzi yahawe bwaramufashije iminsi icumi nk'uko rero nabivuze ngitangira mu by'ukuri nakagombye kuvuga amagambo atarenze abiri ariko nubwo turi mu bihe by'akababaro ko kuba tuvuyemo dufite n'umunezero ntabwo twagira agahinda ngo twemere ko kaduherana ni ukuri ntabwo byashoboka kuko kuva tumubuze ntitwabaye twenyine twagize irungu ni ukuri turashima
mbere na mbere turashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda z'igihugu yamugiriye icyizere wamugiriye icyizere akamuha inshingano mu bihe byari bitandukanye akagira amahirwe yo kugira ngo aha hamwe nabandi atanga umusanzu mu kubaka no guteza imbere igihugu ndashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika watubaye hafi ndashimira haba mu gihe cy'uburwayi bwe haba n'igihe rwose byabaga bikenewe ndashimira umuryango wacu kandi we by'umwihariko wa RDF wamubaye hafi ni ukuri gushima hari menya ari amagambo mato bitewe n'ishimwe biba riri ku mutima Mariseli rero kuba nshimye ntya nuko muri iki gihe cy'uburwayi bwe ngira ngo ababa batabizi babimenye kwivuriza mu mahanga ntabwo ari ikintu cyorohera buri wese ntabwo byari byoroshye ariko ntacyo twigeze ari jye n'abana twamurwaje ntacyo yigeze abura ntacyo yigeze aburira aburana igihugu n'abakiyoboye ntabwo yigeze yewe no mu nshingano zikomeye bagenzi be mwari mufite ni ukuri natangajwe nuko mwamuboneraga n'umwanya wa telefone ndabashimiye turabashimiye yahawe ubufasha haba mu buryo ndetse bwo mu burwayi haba mu buryo bw'ibyakenewe byose yabibonye bwangu ni ukuri turabashimira mu buryo bw'ibitagaragara hari ibyagaragaraga mu bufasha yahawe hari n'uburyo bw'ibitagaragara yahawe mu byo byose yarakeneye ndahamya neza ko ntabwo nshidikanya kuko nagize umwanya wo kuvugana nawe ndetse nawe bikamurenga abasize mwamwitayeho uhereye kuri Perezida wa Repubulika n'abagenzi be mumenye ngo yagiye umutima unyuzwe yarabashimye yagiye anezerewe Marcel yagiye mubona umucyo n'igitwenge ku maso n'ukuri nongere mbisubiremo mwarakoze kuko mu bihe nk'ibi cyane cyane ntabwo n'umuntu abasha kubivuga ndananirwa hari kuvuga ibindi mwihanganire ko iryo jambo numvaga narivuga inshuro ebyiri rikagaruka kenshi nuko ibyo nabonye mwadukoreye kugeza kuri uyu munota kugeza mwururukana munyakira mumba hafi n'abana kugeza ku munota wa nyuma byarandetse tugiye guhamba umubiri wagenewe gupfa umuvandimwe wacu umubyeyi dusaba Imana izamuzure afite imbaraga imushyire mu mubare w'abatowe izamugirire impuhwe igihe cy'urubanza kugira ngo namara gukira urupfu akire n'umwenda we wose maze azasenderezwe ibyishimo bidashira
dawe nyirubutagatifu turagushimira kubera bari hano bose nabapfuye kuko washatse kunya kwigendera Marcel abari we watumye dukoranira hano uyu munsi turibuka ku mwana wa Yesu Kristo mu rupfu rwe ku musaraba yabaye cyane kandi ko kubera ubuzima bwe burusha urupfu imbaraga yemeye yemeza ko tuzabaho nicyo gituma hamwe n'abatubanjirije bakaba bafite ubuzima muri wowe hamwe n'urugaga rw'abatagatifu bose tugusaba duhuje ubuvandimwe tugira tuti ndawuri mu ijuru ijambo ry'abana banyakugendera Richard General Marcel Gatsinzi aribo Lars na Daniel. Mu byo papa yatwigishije akanadutoza tuzagerageza kugera ikirenge cyacu mu mucyo nubwo bitoroshye tuzitanga nk'uko nawe gitanze turabashimira ku mibanire myiza mwabanye nawe kandi tubizeza ko tutazabatenguha kuko nawe ntabwo yabatengushye nshuti z'umuryango ntacyo mfite navuga papa yari afite umuryango mugari mu nzego z'igihugu za gisirikare ndetse namwe muri hano ndabizi ko papa yabari hano ijambo yari kuvuga ngo ni murakoze kandi ndabakunda
kwizo mpamvu rero nago ndi bivuge menshi icyo nafazaga kubabwira nuko tubakunda tubikuye ku mutima turabashimiye imana ikomeze ibane namwe ijambo rya nyakubahwa perezida wa repubulika akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u rwanda RDF aho ubutumwa bw'akababaro umuryango ku munsi wo guherekeza nyakwigendera general retired Marcel Gatsinzi umuryango bavandimwe nshuti z'umuryango wa general Gatsinzi umuryango mugari w'ingabo za RDF bayobozi b'inzego z'umutekano n'iza guverinoma mu izina ryanjye bwite n'iry'umuryango wanjye n'iry'umuryango mugari w'ingabo z'u rwanda twifatanyije namwe kuri uyu munsi w'akababaro duherekeje mu cyubahiro general Marcel Gatsinzi iki ni igihe cy'akababaro gakomeye cyane cyane ku muryango wa general Gatsinzi ni igihe kandi cy'akababaro kenshi ku muryango mugari w'ingabo z'u rwanda no ku gihugu muri rusange cyane iyo twibutse ibihe bitandukanye twabanyemo na general Gatsinzi mu mirimo myiza n'ibigwi bye haba mu rugamba rwo kurinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu cyacu ndetse n'urwo kugiteza imbere yakomeje kugeza aho agiriye mu kiruhuko cy'izabukuru general Marcel Gatsinzi yakoreye igihugu mu bwitange atizigama atanga umusanzu mu bitekerezo n'imbaraga ze mu mirimo itandukanye no mu bihe bitandukanye kugeza aho agiriye mu kiruhuko cy'izabukuru general Marcel Gatsinzi yakoreye guverinoma n'ingabo z'u rwanda mu nzego nyinshi zitandukanye izi nshingano yazihabwaga kubera ubushobozi bwo kuzuza indangagaciro zibereye igihugu n'ingabo z'u rwanda yaharaniraga iteka ko abayobora bubahiriza izo ndangagaciro atabarutse igihugu n'umuryango we twese tukimukeneye icyo twazirikana ku munsi nk'uyu rero ni gukomeza umurage mwiza wo gukunda igihugu no kugikorera byaranze general Marcel Gatsinzi nanone mu bihe nk'ibi turizeza umuryango we ko ubuyobozi bw'igihugu binyuze muri minisiteri y'ingabo na RDF buzakomeza kubaba hafi nk'uko amategeko abiteganya kandi bisanzwe no mu muco wacu shoje nongera kubashimira kuba mwifatanyije n'umuryango ndetse n'ingabo za RDF muri rusange mu gutabara umuryango no guherekeza mu cyubahiro general retired Marcel Gatsinzi mukomere kandi mukomeze kuba hafi umuryango muri ibi bihe bitoroshye imana ihe general retired Marcel Gatsinzi kuruhukira mu mahoro Thank you.
Marissa. Thank you.